umutoza wongeye gutsinda umukino ubundi ategeka umwanya wa nyuma intsinzi iremereye. ngira ngo imikino ihari tuzatsindwa n'indi, ntabwo uyu munsi nagarantisa ko tutazongera gutsindwa kuko hariho imikino 10 ya phase retour, hariho umukino umwe usoza phase aller. Aba nabo ngira ngo badutsinze, umwanya bamaze ku mwanya wa nyuma ngira ngo ni munini. Rugenda twakoze amakosa muri defense atuviramo gutsindwa ibitego, navuga ko atari ibitego byakagombye gutsindwa umunyezamu ufite experience nk'iyo James afite, ariko nyine n'umupira hatabayeho amakosa nta bitego bishobora kujyamo. muri shampiyona amaze kugira ikipe yagize imaze kugira abatoza batatu, bigaragaza ko gushakira ikibazo mu mutoza, gushakira ikibazo mu handi hantu byaba bigoranye. Nicyo kibazo cyo gutuma kitabona amanota, nyamara hagerageje ikibazo mu batoza. Buriya birashoboka ko abayobozi bazashakishiriza n'ahandi, wenda ubwo hamaze kuba abatoza batatu ariko amanota ntagumize kuboneka cyane nk'uko babyifuza. Ntekereza ko ubwo ikibazo kizashakirwa ahandi kuko nibyo iyo bitagenze neza coaching niyo irebwa, ariko buriya haba harimo ibitagenda wenda birenze kimwe. Nanavuga no kuri selection ubwayo jewe sinatinya guhamya ko ntabwo dufite qualité ziri ku rwego rwo hejuru zadufasha kurwana iyi ntambwe. Utekereza ko mu gice cya kabiri cya shampiyona bagize icyo bakora mu kongeramo imbaraga hari icyahinduka? Biragaragara ko ekipe ikeneyemo abakinnyi b'abagabo, kuko hari igihe bigera ukabona ko hakenewe amadesisiyo akomeye cyane mu kibuga, abantu bashobora gukora difference, abantu bashobora gufata ibyemezo. Ni ibintu ubona ko bikenewe byanze bikunze. Ngira ngo si uyu munsi gusa atagaragaye, yagize ikibazo we na Pierrot uyu munsi twamurekipeye, ariko match iheruka ya Etincelle bose ntabwo bayigaragayemo, bari bafite ibibazo. Ni ikibazo cy'uburwayi, ntabwo ari ikibazo cy'umutoza wungirije, numva cyasubizwa n'ubuyobozi, yewe sinzi ko ari cyo nacyo. Ariko uburyo uvuga biragaragara ko utishimye, hari n'ibindi bibazo biri inyuma. Wowe waba utsinzwe ugiye ku mwanya wa nyuma ukishima, gusa waba utekereza uburyo uvugamo ibibazo biri mu ikipe birasa nk'aho ari ibindi. Oya, nta byacitse iri muri ekipe, turatsinzwe, ntabwo watsindwa match igushyira ku mwanya wa nyuma ngo wishime. Ariko nta bibazo bidasanzwe biri muri ekipe. Jewe ntabwo ndi umuvugizi w'ikipe, ntabwo navuga ibibazo by'umutoza wungirije. Ibyo byose kuba mutamubona nuko hari ibibazo ashobora kuba afitanye n'ikipe. Hari ibibazo afitanye nawe? Jewe nagirana n'umukozi mugenzi wanjye ibihe bibazo. Hari ibyo wowe ukeka se? Jewe ku giti cyanjye nta kibazo dufitanye, ntekereza ko byose byasobanurwa neza n'umuvugizi wa ekipe, ariko ku giti cyanjye nta bibazo mfitanye nawe. Itangazamakuru njya numva rimwe na rimwe ari ryo ribikreya bikabishyiraho ngo nigeze kwanga kujya gukorana nawe muri Etoile de l'Est, sinzi aho byabereye, ngo ibiki donc kumva n'utuntu twinshi, ariko jewe nta kibazo mfitanye nawe. N'ubwa mbere twari dukoranye, ntaho twigeze dukorana. Nagiye muri Etoile de l'Est, ahavuye nagiye ngiye kumusimbura, ntabwo twahahuriye ngo tunaniranwe mu mikorere, ndetse hari aho twari tugiye gukorana wenda ntabwo byageze hanze handi hatari no muri Etoile de l'Est, ntibyakunda kubera ubuyobozi bwa ekipe, ariko ni jewe wari wifuje ko twakorana. Aho hantu nari ngiye ntibyakunda, donc mu buzima busanzwe cyangwa mu mibanire je na kamarade nta kibazo dufitanye. Ibyo ntabwo numva kubivugaho byinshi, kuko nabibabwiye ibibazo afite ndabizi, ariko ntabwo ari cyo ushinzwe kubitangaza. Hanyuma shampiyona mazemo igihe kinini, na vision irebye banafite organisation ko biri nta kibazo cy'amafaranga kirimo, simbizi imbere inyuma, banareba n'abakinnyi bafite banafite experience. Nk'umutoza umaze igihe kinini muri shampiyona bariki cyane. Urebye neza ngira ngo kuvuga ko ufite abakinnyi benshi bafite experience, dufite abakinnyi barenze batatu barimo bakina division yabo ya mbere, donc division ya mbere umwaka wabo wa mbere, kugira ngo waba wibeshye. Ntabwo ari byo, dufitemo za experience, ariko dufitemo n'izo jeunesse, kandi ntekereza ko arizo nyinshi zitaragira experience yo ku rwego rwa division ya mbere.
hagomba kuzabaho rero kugira ibyavugururwa, hakagira abakinnyi bakeya bongerwamo kugira ngo babashe gufatanya, kuko buriya hari n'igihe ushobora kuba ufite za experience ariko wenda izo experience zikaba zitakiri aramezi, zitagifite donc imbaraga zo gutanga cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo. Bisaba rero abantu benshi bari kuri top bafite n'iyo experience bagasunika ya jeunesse, noneho abantu bakagera kuri result. Murakoze.